Mbere na mbere y'umwijima w'ibihe by'ubuhigi n'ubutoratozi, kugera mu bihe byo guconga amabuye n'ubukorikori kw'inyokomuntu, na nyuma cyane y'ibihe by'impinduramatwara y'ubuhinzi, iy'inganda na siyansi. Niba twemera ko turi mu kiragano gishya cyatumye isi iba nk'umudugudu, tukemera ko ubwenge n'ubumenyi ari imbaraga yageza umuntu ku byo yifuza. Iyi ni Inkorane TV. Tubamenyesha ibyo mutazi, tukabibutsa ibyo mwibagiwe. Kuri twe ubwenge burarahurwa. Kera Bakame yacuditse n'impyisi biranywana, birabana bishyira kera. Ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi irusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera. Ndetse ungurize ibintu byo gutangiza nzajye nkungukira." Impyisi irabyemera. Bitangira gucuruza impu, zimaze kugwira bijya kuzicuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi Bakame irazinduka no kwa Mpyisi iti: "Yemwe abo kwa Mpyisi, mwaramutseho?" Impyisi iti: "Bwakeye Baka." Bakame irihanganira ariko cora iti: "Nta miramukire, baraye baducucuye, badusahuye, ntibadusigira na busa." Ubwo impyisi igwa mu kantu, mbese isa n'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka ibwira ko izayibyishyura. Bakame iragenda ifukura icyuzi, yorora amafi, amaze gukura ikajya ijya kuroba ayo yirira. Hashize ukwezi impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame yakira neza, yikoza munsi y'urugo iroba amafi 10, iraza irayateka, iyavanamo umufu uryoshye cyane, maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi birakomba imbehe. Irangije iti: "Mbese shahu Bakame, ibi bintu biryoshye bityo ubikura he?" Bakame irahaguruka ijya kuyereka icyuzi cyayo iti: "Ugende ufukure nk'iki, amafi azimezamo." Warupyisi igeze imuhira, sinakubwira ukuntu yarimbaguye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi itegereza ko amafi yazamo, iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame yirakariye cyane. Igezeyo Bakame yisomya ku nkanga z'akataraboneka. Kwibuka icyari kiyizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti: "Mama we, ibise byo wabikuye he? Bakame tukagira rwa rutoki rwose ukabura inzoga y'ubuki? Hoshi igenda utemagure za nsina zose, amakakama azivuyemo yashyire mu kabindi, amaremo ibyumweru 3, maze uzasomeho wiyumvire." Impyisi iragenda ibigenza uko Bakame yayibwiye, ibyumweru 3 bishize igotomeraho maze ururimi rurababuka, inkanka ziratenguka. Umujinya urayifata ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza. Ihita igafata igashyira muri wa mufuka, ngo ijye kukaroha mu manga. Igeze mu nzira yibuka ko yibagiriwe urujigo rwayo kwa Bakame. Iratuna isubira inyuma yiruka. Ingeragereza kunyura hafi y'uwo mufuka, Bakame iti: "Uraho ngeragere?" Iti: "Uracyabaho Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shaho Baka?" Bakame iti: "Ntiwamenya ibyanjye. Ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika, njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hakurya. Nicyo gituma bagiye bampetse. Nyamara simbishaka, ariko ntibabyumva." Ingeragere iti: "Shyuu, ukivutsa umugisha nk'uwo? Reka nigiremo niba utabishaka." Bakame ibanza kwangira nyuma iti: "Ngaho jyamo ariko nawe urampemba." Ingeragere ihambura wa mufuka ivanamo Bakame maze iwinagamo. Bakame si ukukanira iradanangira, irangije iti: "Ngiye kuguteguriza." Muri ako kanya impyisi biraje, ibatura umufuka ngo girigiri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenyeri iki? Ay'ubusa ndakuruha, dore igihe wambeshyeye." Ingeragere ngo ibyumve iti: "Reka mpyisi sindi Bakame nshyira hasi nigendere." Iraboroga cyane ariko impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo: "Dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu." Iragenda no mu manga ngo po! Ingeragere iniha rimwe gusa, igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, isanga ka Bakame kidundaritse ku nkombe y'icyuzi y'amafi yako kararoba. Bihehe igihinguka aho Bakame iba yayibonye. Bakame iti: "Warupyisi, ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abapfuye ikuzimu nkanjye." Impyisi irumirwa, igira ngo koko Bakame yazutse, ishya ubwoba itekereje ko wenda ihamye aho yapfa. Irirukanka irahunga, izinuka iryo kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika nayo. Si njye wahera, hahera umugani.